Twongeye kubasuhuza cyane abakunzi ba Eden Media, nongeye kubaha ikaze buri muntu wese ufunguye kino kiganiro. Ndakwakiriye cyane cyane ngo ikaze kandi n'ukuri ndabakunda cyane. Rero nkuko ubusene nabibabwiye, tumaze iminsi tubategurira ibintu biryoshye byiza. Uyu munsi rero twaje kugira ngo tuganire ku biganiro byiza nateguye. Nguhaye ikaze rero aho waba uherereye hose, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze y'u Rwanda, ariko wumva ururimi mvuga wumve ikaze, wumve amahoro. Yesu abahe umugisha cyane. Uyu munsi nabateguriye umutumirwa, ntabwo baramubereka, ariko nabateguriye umutumirwa uri special, ugiye kutuganiriza ku bintu byiza cyane kandi abantu benshi baba bafitiye amatsiko. Noneho mbere ko dutangira, reka tubanze dusenge, twegereze Imana mu iki kiganiro, dusengere umutumirwa wacu, nanjye ugiye kumwakira, namwe mudukurikiye, kugira ngo Uwiteka abashe kudusobanurira biruseho ku byo twebwe twateguye. Data, mu izina rya Yesu, nongeye kubw'icyubahiro kubw'uyu munsi mwiza. Ni umunsi mwiza waturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Ndagushimye rero kubw'ubuzima bwanjye jyewe uri aha ngaha, ndagushimye kubw'umutumirwa turi kumwe, ndagushimye kubwa kameramani, ndagushimye no kubw'abantu bagiye gukurikirana kino kiganiro. Twese uduhana umugisha. Ikiganiro kigiye kunyura hano aba ari wowe ukidusobanurira, natwe bagiye kugitanga n'abagiye kucyumva, reka tubashe gusobanurirwa nawe kandi bigirire umumaro ubuzima bwacu. Uko nibwo dusenze twizeye, ni mu izina ry'Umwana ukunda Yesu Kristo twizeye, amen. Murakoze cyane rero. Hano turi kumwe n'umutumirwa uri special. Kameramani amubereke. Ni ubwa mbere tumwakiriye hano kuri Eden Media, ariko ni umukozi w'Imana, ni umwana w'Imana, ni inshuti yanjye, ni umukristo. Ikindi kiruta byose, ni umushumba, ni pasiteri, ni umuntu uyoboye intama, umaze iminsi akora umurimo w'Imana. Rero turakwakiriye. Murakoze cyane. Ni ikaze hano kuri Eden Media. Hano hantu hajya badukurikirana kandi bagafashwa pe. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu twagutumiye, kubera ko nzi ko hari ibintu wabwira abantu kandi bikabagira umumaro aho baherereye. Ahantu hajya badukurikirana ugasanga yibereye muri ofisi ye, ugasanga yibereye iwe mu rugo se, ugasanga ari mu modoka arimo aragenda, ariko we akagenda yumva ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu rero dukora ibi ngibi, kugira ngo buri muntu wese aho ari bibashe kumugeraho, atari ngombwa ko agiye mu rusengero. Rero wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu, ukaba waje kugira ngo nawe utange umusanzu wawe kuri uyu murimo w'Imana ukorerwa kuri social media. Imana iguhe umugisha cyane. Amen. Rero tugiye kubanza kumusaba atwibwire mbere yuko atuganiriza ku kintu twateguye ko azatuganirizaho. Abanza twibwire neza, tumumenye, hanyuma abone kutuganiriza. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Pastor Gisagara Emma. Nkora umurimo w'Imana i Gahanga mu itorero rya Awakening. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Imana iguhe umugisha cyane. Mwamwumvise, ni Pastor Gisagara Emmy. Uri umupapa cyangwa uracyari celibateri? Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu umwe n'abahungu n'abakobwa. Wow. Imana iguhe umugisha. Mwamwumvise ko ni n'umugabo ufite umudamu n'abahungu n'abakobwa. Rero turakwakiriye cyane. Rero Pastor, dufite ikibazo. Hari ikibazo umaze iminsi ntekerezaho. Nifuje ko turi buganire, cyangwa se topic, nta nubwo ari wowe wenyine tuzayiganiraho, hari n'abandi nzagenda nakira ngira ngo tuyiganireho, kuko mbona ari topic ikenewe kumenywa n'abantu benshi. Watubwiye kuri umushumba, watubwiye kuri umukristo, ariko duratwumva agakiza, ngo abakristo, ngo abarokore, ngo iki, ugarumva agakiza. Ariko hari umuntu ushaka kubyumva ataragize amahirwe yo kujya mu rusengero, ataragize amahirwe yo kuvukira mu bantu b'abarokore cyangwa abakristo, wenda yaravukiye nk'ahantu nyine hataba ibintu
by'amadini, niba nabyita amadini cyangwa amatorero, ariko akibaza ati ese ubundi agakiza ni iki? Agakiza ni iki? Aho gakiza baba bavuga nakira agakiza, ibiki agakiza, agakiza wenda mu magambo makeya wowe wadusobanura agakiza ari iki? Hakoze cyane. Agakiza ni ikintu kigari kandi gifite ubusobanuro bwinshi butandukanye, ariko nifuza wenda kuvugaho bumwe. Bivuze neza ko hari abantu uzagenda wakira bakavugaho, buri muntu wese hari icyo azagenda bivugaho. Nta nubwo igisubizo cy'agakiza ari kimwe, hari ibisubizo byinshi, ariko uyu munsi nifuzaga ko basangiza ngo mbabwire agakiza akariko. Ubundi iyo bavuze gukira nuko hari ibintu byakwirukansaga byenda kukwica, se hari ibyo wari urwaye urakira, haba hagaragaramo gukira. Iyo turi muri ubu butumwa bwiza rero nuko twari tugiye gupfa tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu. Hanyuma agakiza rero nuko hari uwitanze akamena amaraso kugira ngo aducungure dukire. Uwo ni waduhaye agakiza. Muri definition ntoya agakiza ni ukubabarirwa ibyaha. Muri definition ntoya, iyo usomye igitabo cya Luka igice cya mbere n'umurongo wa 76 uharebye wahansomera. Luka igice cya mbere n'umurongo wa 76. Agakiza ni ukubabarirwa ibyaha. Twebwe abari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro, niko Paulo yandikiraga Abefeso. Twebwe abari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro byacu, Yesu aje atuzanira agakiza. Kubona agakiza ni ugukurwaho kw'ibyaha byacu byari bitwishe, noneho tukabona agakiza. Ako niko gakiza. Iyo turimo twatura tuba twinjira mu buryo bwo kubabarirwa ibyaha byacu, noneho kugira ngo tubone ka gakiza. Niko gakiza duhabwa. Agakiza gahabwa ubabariwe ibyaha, ntabwo gahabwa umunyabyaha. Ahubwo umunyabyaha iyo ababariwe ibyaha abahawe agakiza. Wansomera Luka igice cya mbere umurongo wa 76 ugeze kuri 79. Luka igice cya mbere 76 haravuga ngo kandi nawe mwana uzitwa umuhanuzi w'isumba byose, kuko uzabanziriza umwami ngo utunganye inzira ze, no kumenyesha abantu be iby'agakiza, ko ari ukubabarirwa ibyaha byabo. Amen. Niyo arekera aho ngaho. No kumenyesha abantu be iby'agakiza, yuko ari ukubabarirwa ibyaha byabo. Iyo umuntu ababariwe ibyaha bye abahawe agakiza. Agakiza ni ukubabarirwa ibyaha byawe. Mu ncamake nicyo nashakaga kugira ngo mbabwire ngo agakiza, kugira ngo umuntu abone agakiza, kugira ngo umuntu ahabwe agakiza, nta kindi ni ukubabarirwa ibyaha. Niko gakiza. Agakiza ni ukubabarirwa ibyaha. Iyo umuntu ababariwe ibyaha bye abahawe agakiza. Yego. Amen. Abarokotse njya ngo ijambo abarokore ryavuye. Ni ijambo abarokore ryavuye. Ni ugucika ku icumu ry'abanyabyaha, ni ugucika ku icumu ry'ibyaha, abahawe ubuzima. Amen. Pastor bisobanuye neza cyane pe. Aha noneho mfite ikibazo cya kabiri. Ni gute umuntu yakira agakiza? Ni ukuvuga ngo tubwiye ko ari kubabarirwa ibyaha, ari ukujya ese bipfa kuza gusa kumva urababariwe? Ni gute umuntu yakira agakiza ku buryo umenya ngo wakakiriye? Kugira ngo wakira agakiza, icya mbere ni uguhura n'uwakakiriye. Ni uguhura n'uwakakiriye akakubwira inkuru nziza y'agakiza. Iyo amaze kukubwira inkuru nziza y'agakiza, Bibiliya ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaroma ibice 10 n'umurongo wa 9 yavuga ngo niwizeza umutima wawe ukatuza akanwa kawe yuko Yesu Kristo ari umwami, uzakizwa. Kwakira agakiza rero ni ukukubwira inkuru nziza y'agakiza. Wamara kumva inkuru nziza y'agakiza ukemera, umutima wawe ukabyizera. Gukizwa ni mu mutima. Umutima wawe ukabyizera, so kumara kubyizera gusa. Ukimara kubyizera akanwa kawe kakabyatura.
ni ukuvuga ngo iyo umuntu arimo kwatuza, iyo umuntu arimo kubwira abakwereka yuko urimo uva mu gitabo cy'abarimbuka ujya mu gitabo cy'ubugingo. Rero kwatura agakiza ni igihe bakubwiye inkuru nziza y'ubwami, bakubwiye inkuru nziza yo gucungurwa, warangiza ugahitamo kuva mu byaha. Yego. Kwatura agakiza ni ukuva mu byaha uhabwa agakiza, ugahitamo kuva mu byaha. Wamara kuva mu byaha ukizeza umutima wawe, ukanatuza akanwa kawe yuko ubugingo bwawe, yuko ubuzima bwawe ubugomororeye Kristo. Uko niko gukizwa, yuko ubugingo bwawe, ubuzima bwawe, ubwenge bwawe bwose ubigomororeye Kristo. Ibyo wari urimo ubiretse kandi ufashe uwundi murongo w'ibyo ugiye gukora. Ni ukuvuga iyo umuntu yakoraga ibintu, hari ibintu umuntu aba akora ariko rimwe na rimwe akaba atazi ko hari ingaruka zabyo. Noneho iyo umaze kwakira Kristo uba uvuye mu buzima buzima ugiye mu buzima butazazima. Niko gukizwa, niko kwakira agakiza, ni uko umuntu ava mu buzima buzima akazajya mu buzima butazazima. Koko hirya y'ubu buzima turimo uyu munsi hariyo ubundi buzima. Niyo mpamvu umunsi ku munsi abataramenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, abatarabatuka, tutaceceka, tutabireka. Niyo mpamvu abantu babwiriza, social media ziriho, abantu barimo bakora. Nta yindi mpamvu, ikigenderwa nuko abataramenya Imana bakwiye kumenya Imana. Niko gukizwa. Bakwiye kubona abantu barimo bababaye, bapfa, bapfira mu byaha. Icyo nicyo gituma abantu bararishinga bavuga ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bakizwe. Ndimo ndavuga ku gukizwa, ijambo gukizwa. Noneho iyo ugize amahirwe ukamubwiriza ijambo ry'Imana akemera gukizwa, abavuye mu buzima buzima agiye mu buzima butazazima. Gukizwa ni ukwakira Yesu, ukamwizera mu mutima, ukabyatuza mu kanwa kawe, akanwa kawe kakabyatura, ukagira ibyiringiro by'ubuzima butazarangira. Icyo ngicyo nicyo bita gukizwa. Yego. Unsomeye Abaroma, unsomeye igitabo cy'Abaroma ibice 10 n'umurongo wa 9. Abaroma ibice 10 n'umurongo waho wa 9. Ni gute umuntu yakira agakiza? Abaroma ibice 10 umurongo wa 9. Hari ibyanditswe byinshi bibivuga ariko katwifashishe icyo ngicyo. Haravuga ngo niwatuza akanwa kawe, niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa, yuko Imana yamuzuye uzakizwa. Mu yandi magambo, nawe uzazuka. Ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, nawe uzazuka. Iyo dukijijwe tuba tuzutse, tuba dukize, tuba turokotse, tuba tuvuye mu kaga, tuba tugiye guhabwa ibyiringiro by'ubuzima bwacu buhoraho. Tuba tugiye mu kindi cyerekezo, tuba twandukuwe mu gitabo cy'abarimbuka, duhawe tugiye mu gitabo cy'ubugingo buhoraho. Impamvu yo gukizwa nta yindi, ntago ari ukugira ngo twubake amataje, nta nubwo ari ukugira ngo tubyare abana benshi. Impamvu yo gukizwa ya mbere ni uko dufite ibyiringiro by'ubuzima bwa none n'ubuzaza nabwo, kugira ubugingo buhoraho. Niko gukizwa. Mwakoze cyane. Mbega ijambo ryiza ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa. Tayari agakiza wakakira. Nta kindi, nta mafaranga tubitangaho. Ntago umuntu akizwa kubera imitungo, ntago umuntu akizwa kubera ubwoko, ntago umuntu akizwa kubera igihagararo. Ni ukwizeza. Iki kiguzi rero gishoboye buri mwe wese, gishoboye uwubatse mu gice gihenze, gishoboye n'uwubatse mu gice kidahenze. Iki kiguzi gishoboye gutanga umuntu uri mu mujyi n'uri mu cyaro nawe aragishoboye. Ni ikiguzi Imana yadushyiriyeho gishoboye buri muntu wese. Ni ukwizeza mu mutima wacu, ukatuza akanwa kacu. Nicyo kiguzi cyonyine, kandi buri muntu wese aragishoboye. Icyo nabwira abantu ni uko dukwiriye kumwizera, tukamwakira mu mutima yacu. Aho nadukurikirana mu kubyumva,
ushobora kuba wari uri ahantu wibaza ngo agakiza ni iki, wabyumvise pastor yadusobanuriye, hanyuma nanone ukibaza ngo ese nakakira gute. Ni ukwizaza umutima wawe ukatuza akanwa kawe, nibikunda ahubwo pastor aza kuva ngaha akwatuje, ko ushobora kuba urimo kubikurikirana ukavuga ko ndifuza kwatura, ndifuza kwakira agakiza. Biroroshye cyane. Noneho mfite ikibazo cya gatatu hano pastor. Ikibazo cya gatatu kiravuga ni gute agakiza gahindura umuntu? Ni gute agakiza gahindura umuntu? Iyo umaze ubanza uramenya agakiza kariko noneho urakatuye uragahawe. Ni gute gaguhindura noneho? Yego. Agakiza gahindura umuntu ryari? Kugira ngo ubutandukanye na mbere uko wari umeze. Yego. Ni igihe yizeye umurimo umukiza yamukoreye ku musaraba. Wow. Icyambere gishobora gutuma agakiza kaguhindura ni igihe wizeye umurimo Kristo yakoze ku musaraba. Kubyizera gusa ubuzima burahinduka. Ni igihe umuntu yizeye icyo umurimo umukiza wacu Yesu Kristo yakoze ku musaraba. Warangiza ukizera amagambo ye. Yego. Ukemera imiburo ye. Yego. Ukemera kugendera mu bushake bwe kugira ngo uhinduke agakiza kagira umumaro muri wowe. Ni ukwemera Imana ukagendera mu bushake bw'Imana. Muri make mu kinyarwanda cyoroshye, mu mvugo navuga yoroshye, Bibiliya ukayigira ubuzima. Koko iyo Bibiliya bigize ubuzima, ubuzima burahinduka. Iyi niyo yonyine ijambo ry'Imana niryo riduhindura. Wari upfuye akabona ubuzima. Agakiza kagira umumaro mu buzima igihe umuntu ageze ku rwego rwo kumenya icyo Kristo yamenye yakoze ku musaraba. Iyo umuntu amenye icyo Imana yamukoreye, imyenda yamwishyuriye, ikiguzi cy'amaraso yamenetse ku musaraba kugira ngo uwari ubuze ubugingo, kugira ngo uwari upfuye azize ibyaha bye utarenganyijwe, ntabwo yari arenganyijwe, twebwe ntabwo twari turenganyijwe, twaziraga ibyo twakoze, ariko havamo umuntu ahinduka icyaha cyo twari cyo kugira ngo duhindure gukiranuka kwe. Azana gukiranuka arakuduha, arangije afata ibyaha byacu. Buriya abantu baravuga ngo hari igihe ubona Yesu baramubambye ukagira ngo baramubeshye. Babambaga abanyabyaha kandi ntabwo yari akiri umukiranutsi. Yaje ari umukiranutsi aduha gukiranuka. Amaze kuduha gukiranuka yambara ibyaha. Ibyaha rero umunyabyaha baramubambaga. Amaze kugera ku musaraba, kumenya rero ko Kristo yakuvunjiye, yaguhaye ubuzima, wakemera kubambwa ngo ubambuke, ibyo bihindura ubuzima bwawe. Ako gakiza gahindura ubuzima bwawe. Nicyo gihe umuntu agakiza kamuhindura. Uko bwije nuko bukeye, kugenda umenya igiciro. Baravuga ngo agakiza ni ubuntu. Twagaherewe ubuntu, ariko wakaduhaye yagatanzeho ikiguzi. Yamennye amaraso, yarababajwe nubwo twe bitatugezeho. Iyo biza kuba ibyo yakorewe twe twagombaga kubikora, ahari abenshi muri twe ntitwajya kubona agakiza. Ariko arangije amena amaraso kugira ngo tubone agakiza. Kaduhindura ryari rero? Y'imitekerereze yacu izamutse, y'ibyiyumvire byacu bizamutse, tukibuka icyo uyu mugabo yakoze ku musaraba, tukibuka icyo Kristo yakoze ku musaraba. Ibi ngibi biduhesha kumva ubuzima bwacu buhindutse, bigatuma tudasubira no mu byaha. Guhinduka ni iki? Ni uko utabasha gusubirayo uko bari bakuze ejo atari ko bakubona uyu munsi. Rero kugira ngo twe gusubirayo ni uko tumenya icyo Kristo yadukoreye. Iyo tumaze kukimenya, biduha guhagarara dushikamye, aho uko bwije nuko bukeye tukagenda duhinduka, tumwumva, tumwumvira, tumuramya, tumukorera, bigatuma dutandukana n'ubwami twakoreraga mbere. Tukava mu bwami twakoreraga mbere tugatangira gukorera ubwami bwa Kristo. Niko guhindurwa n'agakiza. Guhindurwa n'agakiza bigaragara mu buryo butandukanye, mu mivugire, mu mikorere, mu migendere, mu mitekerereze y'umuntu yakiriye Yesu Kristo. Uko bwije nuko bukeye agenda ahinduka. Amen. Urakoze cyane, urimo kubisobanura neza cyane pe. Nanjye ndimo kubyumva nkumva ni bishyashya. Noneho mfite ikindi kibazo, ese agakiza kamara iki umuntu nyuma yo kwakira, nyuma yo guhindurwa nako, nyuma y'ibyo byose? Ubundi agakiza umumaro wako ni uwuhe? Agakiza mu magambo yoroshye, umumaro w'agakiza nta wundi. Icyambere nuko tutazarimbuka, ubugingo buhoraho. Icyambere nuko tutazarimbuka. Agakiza icyo katumariye cyambere
mu buzima busanzwe turi muri iyi si ntawe uzankubitira mu kabari, sinzarwara sida, hari ibyaha ntabwo bazanjyana kumfunga kubera ko nacuruje magendu, nta biyobyabwenge, sinibye. Umumaro w'agakiza ka mbere ni uko ntari hano mu isi, ntari mu bantu barimo kuruhanya na leta mu byaha. Uwo ni umumaro w'agakiza, ariko icy'ingenzi kirusheho ni uko nzabona ubugingo buhoraho, ntazarimbuka. Agakiza icyo katumarira iyo umuntu ari mu byaha, usibye no kumugiraho ingaruka, aba ateje sosiyete ibibazo. Umunsi ku munsi aba ari umunyabibazo, akora ibidakwiriye, avuga ibidakwiriye, ari ahadakwiriye, n'umuryango we ntashobora kuwitaho kuko nawe ubwe ntago aharahazi, ntiyitayeho, ntahazi, bituma umuryango ugira ibibazo, kandi iyo umuryango ugize ibibazo igihugu kigira ibibazo, kuko iyo umuryango upfuye igihugu kiba kirimo gupfa. Umuryango iyo wangiritse hari ibintu biba kwangirika mu ntuza. Rero tukiri mu isi hano, nta ngoma nzikorera, nta sida nzarwara, nta bibazo bindi byo nzagenda mpura nabyo bijyanye no ku muntu aba adakijijwe. Icyo ni icyambere, ariko icy'ingenzi kuruta ibindi ni uko ntazarimbuka. Agakiza icyo kamariye ni uko kampa ubugingo buhoraho. Icyo ni cyo cy'ingenzi, ni uko kazampa ubugingo buhoraho. Yego, mbega ibintu biryoshye, nuko kazampa rwose ubugingo buhoraho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iby'aka gakiza bigira umumaro mu by'ubu buzima, ngo ariko no mu buzaza nabwo. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Usomera Yohana ibice 3:14. Yohana ibice 3:14. Yohana ibice 3:14. Yohana ibice 3 14. Ugiye kuri 17. Haravuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Agakiza, uyu mwana w'umuntu bavuga ni Kristo, niko akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone ubugingo buhoraho. Uyu niwo mumaro w'agakiza. Umwizera wese azabona ubugingo buhoraho, si ubupfa, si ubusaza, si ubucuyuka, ni ubuhoraho hano mu isi, ndetse no kuzaragwa igihugu cy'amasezerano. Pastor, urimo urasobanura agakiza neza cyane, ariko none hongeye kubaza ikibazo cya nyuma. Ikibazo cya nyuma, ninde muntu wemerewe kukwatuza agakiza? Ninde muntu wemerewe kukwatuza agakiza? Icyambere ni uwakuzaniye inkuru nziza y'agakiza. Ibi babyumve neza, ntago uyu ari umurimo wa pasiteri, si uwa bishop, si uwa poso, ntago ari title runaka. Umuntu wese wizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, akageza ku rwego yiga akigishwa, hama ibyo amenye, kuko na Bibiliya iravuga ngo, Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo ibyo nkubwiye uzabibwira abandi, nabo bashoboye kuzabibwira abandi. Bivuze ngo Pawulo hari aho azaba atari, na Timoteyo hari aho azaba atari, ariko abangaba abarimo kubwira ngo uzabibwira abantu bashobora nabo kuzabibwira abandi. Ubu butumwa iyo tububwira abakristo, ntabwo biba bisobanuye ngo bagende babwirize umuntu niyemera gukizwa bajya gushaka pasiteri. Hari n'igihe ushobora kugaruka kujya kubona pasiteri yabivuyemo, yahagaze. Iyo ubwirije umuntu akemera, ndetse usibye no kuvuga ngo umubwirije akemera, uramwatuza, habaye hari hafi aho ngaho n'amazi, akemera kubatizana namubatiza. Utari pasiteri, uwo mwanya nabatiza umuntu ntari pasiteri cyane, wamubatiza. Reka da cyane, nitujya kumubatiza nabyo nzabikubwira. Cyane wamubatiza. Yego, hari ibintu bimwe, amahame amwe, umuco nk'uko ubona ushobora kujya mu Bega ugasanga y'umuco wabo, wajya mu Basinga ugasanga yo umuco wabo, aba bazira inkende, aba bazira ingobe, aba bazira ibiti, ugasanga nyine hari imico iri mu mazu runaka. So hari doctrine ziba mu matorero, wenda ugasanga bashizeho ngo uyu ntiyakwatuza umuntu, uyu ntiyagwiriza, ntiyagira gutya, ariko
umuntu wakwatuza agakiza nicyo kintu nari ndiho kwatura agakiza igihe cyose ubwirije umuntu akemera guhinduka uwo mwanya arapfukama nta bindi bintu nta yindi mibare ukamusaba ko ava mu byaha ajya mu buzima buzima ahindura akizera mu mutima we ko Kristo yamucunguye kandi yazutse akatuza akanwa ke ababazweho gukiranuka ako kanya babazweho gukiranuka abavuye mu byaha uwatuza agakiza ninde rero ni umuntu watwaye inkuru nziza y'agakiza nta kindi ntago ari umuntu runaka umuntu watwaye inkuru nziza y'agakiza uwo niwe watuza agakiza yego ubabwirije bakavuga ngo tuzaza ku cyumweru pasiteri yabatuza kuko ibyo ari byose hari ibyo utakora umushumba ari uruhande rwawe ariko igihe wagiye kubwiriza bakemera gukizwa urabatuza ahubwo ukabagaruzana mu nzu y'Imana bakagufasha kubigisha no gukura kwabo yego mwakoze cyane pastor agakiza ugasobanura neza cyane mwabyumvise no kudukurikirana niba uri ahantu ukaba warahagamye uvuga ko ibi bintu by'abantu mbona ngo by'abarokore ngo by'agakiza ngo ibiki noneho uyu munsi nyangura bisobanukiye wumvise agakiza icyo ari cyo wumvise ukuntu umuntu yakira agakiza wumvise umumaro w'agakiza wumvise ukuntu ushobora guhindurwa nako ukabaho ubuzima bwako byose njya turabyumvise ni ukuri pastor ubisobanuye neza cyane Imana iguhumugisha pe noneho ngira ngo twaguha umwanya ukagira ikintu ubwira abantu bari badukurikiye cyangwa bumvise ari amagambo yose uvuze ukagira ijambo bagenera nk'umuntu wababwirije yego ndebera muri Bibiliya kugira ngo wenda ariho nza no gusoreza ndimo ngana ku musozo ureba Abaroma ibice 10 n'umurongo waho wa 14 ubutumwa nagenera abadukurikiye ikiganiro nuko nyuma y'ubu buzima nkuko nabivuze mbere nyuma y'ubu buzima buzima mwumve ako kantu mukumvemo neza ko ndimo gukoresha ntimwumve ko mvuga ubuzima buzima hari ubuzima buzima hari n'ubuzima buzima ndimo ndavuga ngo hirya y'ubu buzima buzima hari ubuzima butazazima icyo nicyo nshaka kumvikanisha kugira ngo abantu bacyumve hirya y'ubu buzima buzima hari ubuzima butazazima rero uyu munsi muri iki gice cya mbere nko mujya mubona habaho ibintu byinshi bitandukanye habaho ibice bitandukanye hirya y'ubu buzima turimo uyu munsi ukwabo burimo uko ariko kose bwaba bukunejeje waba hari ibikugoye bikubabaza ariko ndagutangariza nkwibutsa ko hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima rero nagira ngo mbibutse abatarakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo biragukwiriye ni ibyawe nshuti yanjye tebuka dufatanyira urugendo rwo kuzabona ubugingo buhoraho nta kiguzi gikomeye gihari nta bintu bikomeye bihari ni wowe kwezeza umutima wawe ukakira Yesu yakuruhura ntago ameze nk'abantu inshuti zakureka abavandimwe bakureka amafaranga yashira imitungo yagushiraho umugabo yakwihinduka abana bakunanira ariko nagira ngo nkubwire iki ngiki nuko hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima kugira ngo uzabe mu bunezero w'iteka ryose nuko wemera ugafata umwanzuro mu mutima wawe ukizeza umutima wawe ukatuza akanwa kawe ukakira ko Kristo akubereye umwami uyu mwami ntahinduka ntagasaza uko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose ibintu byose arabihindura ibyo ubona bidashoboka wagerageje gukora bikanga kuri Yesu birashoboka nicyo nabwira abantu usomera uwo murongo Abaroma kangahe Abaroma 10 murongo 14 kugera kuri 17 14 kugera kuri 17 haravuga ngo ariko se bamwambaza bate bataramwizera nari nkivuga kuri ninde muntu wemerewe kwatuza agakiza nuko nari ntangiye kujya kuri comment ninde muntu bamwambaza bate bataramwizera kandi bamwizera bate bataramwumva kandi bakumva bate ari ntawababwirije kandi babwiriza bate batatumwe nk'uko byanditswe ngo mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane
icyakora abumviye ubutumwa bwiza si bose kuko Yesaya yavuze ati mwami ninde wizeye ubutumwa bwacu. niyo warekera aho ngaho ni ukuvuga icyo nashakaga kuvuga kugira ngo umuntu uko yumvishije inkuru nziza hari uwahagurutse akajyana inkuru nziza uwo nguwo akimara kuyimuha undi akayakira. ubu ndi hano kuri iyi kamera reka dutekereze ko ntari pasiteri nkagira amahirwe none ahangaha hakagira umuntu naje wenda ndumva uvugabutumwa nkagira amahirwe hakagira umuntu ufata imyanzuro mu mutima we agashaka kwakira Yesu ntago narenga irembo ntaramwatuza. mva ahangaha mwakirije umwami Yesu akamwakira. rero icyo nababwiraga nta kindi nuko umuntu ujyanye inkuru nziza iyo babyemeye aramwatuza nta rubanza ruhari. ikintu namubwira agerageza ahubwo kumubwira akajya mu rusengero agahabwa izindi ndangagaciro zituma umuntu akura akamenya Kristo ninde mu buzima bwe. yego ikindi nababwira abadukurikiye nuko wafata ubuzima bwawe ukabuhuza n'ijambo ry'Imana kugira ngo iby'Imana yaguteguriye byose uri mu isi hano uzabibone. hari abantu bava mu isi hano iby'Imana yabageneye batabibonye kubera guhora bari mu ruzerero buriya Abisiraheli imyaka bagombaga kunezererwa i Kanani ntago yose bayinezerewe rimwe na rimwe ko hari abataragezeyo. rero iyo umuntu ari mu ruzerero azenguruka atarava mu byaha hari iby'Imana yasezeranyije atabona. icyo nabwira abadukurikiye rero nuko ubuzima bwawe wabufata ukabuhuza n'ijambo ry'Imana ukakira Imana mu buzima bwawe kugira ngo ukiri mu isi hano uhure n'icyo Imana yavuze ku buzima bwawe ahasigaye usigare utegereje ubugingo buhoraho. Imana ibahe umugisha. Mwakoze cyane Pastor Yesu aguhe umugisha nawe. abari badukurikiye rero reka namwe mbashimire. Imana ibahe umugisha cyane ukurikirane neza. Niba wumva wifuza ko turagakiza nta kibazo uzatwandikira muri comment uduhe nimero yawe tukuvugishe waturagakiza hanyuma nawe wikurikire Kristo kuko ijambo ry'Imana tuvuga ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ngo ntawe uzajya kwa data ntamujyanye. nuko nkuko bimeze rero Yesu aho umugisha. Pastor turagushimiye. Nakoze cyane. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Shalom.